itumanaho rikora neza n'umusingi wa buri mubano wose. Niryo shingiro ry'ubwumvikane, impuhwe ndetse n'ubusabane hagati y'abakundana. Ariko kubungabunga itumanaho risobanutse kandi rifunguye bishobora kugorana cyane mu buzima abugoye. Ndabasuje kandi mbaha ikaze mu kiganiro Ruganze hano kuri M250 TV. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ingamba zo gukomeza itumanaho mu mubano wawe n'uwo mukundana, ubundi bikarushaho gukomeza ubusabane n'ubwumvikane bwuzuye mu rukundo rwanyu. Njye wabikusanyirije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire a psychologist. Mbaha ikaze. Gutega amatwi neza, itumanaho ni inzira ebyiri, kandi gutega amatwi neza active listening ni igice cy'ingenzi cyane muri iyo nzira. Umwanya mugenzi wawe umurebe kandi werekana inyota n'ubushake ku byo muri kuganira cyangwa se muri kuvugaho. Kugaruka ku byo wumvise ushobora gutuma agusobanurira cyane ibyo tumvishe neza. Guhitamo umwanya n'ahantu bikwiye kuganirira. Umwanya ni ingenzi cyane mu itumanaho. Hitamo ibihe biboneye byo kuganira ku bintu by'ingenzi. Mwemeze ko mwembi muboneka kandi mwiteguye. Irinde gutangiza ibiganiro bikora ku marangamutima igihe mufite umunaniro cyangwa se ibibazo byinshi. Gukoresha imvugo yanjye cyangwa se ngewe. Garagaza ibitekerezo n'ibibazo ukoresheje imvugo yanjye cyangwa se ngewe, kugira ngo utange amarangamutima yawe utavuze nabi, mbese utavuze nabi mugenzi wawe. Urugero, uvuga uti numva nagaragara iyo, aho kuvuga uti we ntushobora kumva. Kumenya ubusobanuro bw'ibimenyetso umuganira ari gukoresha nabyo ni ingenzi cyane mu kunoza itumanaho ryanyu. Ibimenyetso bijimije k'imyitwarire n'ibimenyetso by'isura bifite uruhare runini cyane mu itumanaho. Itondere rero ibimenyetso nk'iby'umukunzi wawe ashobora kuba ari gukoresha igihe muvugana, kandi ube maso ku byawe bishobora kugaragaza amarangamutima cyangwa se amagambo atabasha kuvuga. Kwerekana ineza nabyo ni ingenzi cyane mu itumanaho rinoze. Kenshi werekana ko wishimiye ndetse ukagaragaza ineza ku mukunzi wawe ugiye muri kuganira. Kumva neza umukunzi wawe bituma yisanzura ndetse akumva buhokiye kukubwira buri kimwe cyose. By'akarusho rero kumva gukundwa bigira uruhare runini cyane mu mubano mwiza kandi wuzuye itumanaho. Gusobanura ndetse no kwemeza ibyo uri kuvuga ni ingenzi cyane. Kudahuza birashoboka mu gihe muganira. Fata umwanya wo gusobanura ndetse no kwemeza amakuru, cyane cyane mu biganiro by'ingenzi mushobora kuba muri kuganira. Wemeze ko mwembi muri ku rwego rumwe, wirinde gukeka kuko bishobora guteza urujijo. Gukoresha ikoranabuhanga neza nabyo ni ingenzi cyane igihe uganira n'umukunzi wawe. Nubwo ikoranabuhanga rifasha mu itumanaho twese turabizi, ariko ni ngombwa cyane kurikoresha neza. Irindi biganiro by'ingenzi cyane ukoresheje ubutumwa bugufi cyangwa se imbuga nkoranyambaga twese dusanzwe dukoresha nka Facebook, Instagram ndetse n'izindi zitandukanye. Ahubwo gukora ibiganiro uri kumwe n'umukunzi wawe by'ingenzi, cyagiye muri kumwe amaso ku maso cyangwa se yaba ari kure yawe, byibuza mugahamagarana kuri telefoni ijwi kurindi. Gushyiraho igihe cyo kuganira ni ingenzi cyane mu kunoza ubusabane ndetse no guhanahana amakuru, communication. Tegura igihe cya nyacyo cyo kuganira, aho we n'umukunzi wawe muganira ku minsi yanyu, amarangamutima ndetse n'ibibazo byose muri guhura nabyo cyangwa se mwahuye nabyo, yewe tutibagiwe n'ibyiza mwagize mu buzima bwanyu. Uyu mwanya wihariye utera umuco w'itumanaho mwiza, kandi ukagumana na mugenzi wawe mbese umwe ku wundi.
kugerageza kumenya mbere yo gusobanura ni ibintu by'ingenzi cyane. Aho kuvuga ibintu udasobanukiwe banza umenye. Imenyereze kumva ufite impuhwe. Gerageza kumva mugenzi wawe mbere yo gusobanura ibintu mu buryo bwawe. Uburyo bwo gukorana bugira uruhare runini cyane mu bwumvikane ndetse no kubaha uburyo buri umwe wese abona ibintu mu buryo bwe. Kwitabira amahugurwa y'ibiganiro by'abashakanye cyangwa se abakundana ni ikintu cy'ingenzi cyane mu itumanaho ndetse n'ibiganiro bagenda bagirana. Yandikishe mu mahugurwa y'ibiganiro by'abashakanye cyangwa se abakundana ndetse n'inama zo gukemura ibibazo. Inama z'abanyamwuga zishobora gutanga ibikoresho by'ibanze ndetse n'uburyo bwo kuzamura ubushobozi bw'itumanaho ndetse no gukemura ibibazo byihariye mu mubano. Gushyiraho intego z'itumanaho ni ikintu cy'ingenzi nacyo mu kurinoza. Mukorera hamwe kugira ngo mushyireho intego z'itumanaho mbese uburyo muganiramo. Izi ntego zishobora kuba umusemburo mwiza wo kurushaho gufunguka ku byiyumvo byanyu ndetse no kugabanya kubangamirana cyangwa se gufata neza ibyemezo mufatanyije. Burya intego zitanga inzira nziza yo kunoza itumanaho mu byo muganira byose. Kwibuka kenshi ndetse no kwibukiranya imiterere y'itumanaho ryanyu. Jya utekereza kenshi ku miterere y'itumanaho ryanyu nka couple. Menya hari imbaraga ntashobora gukenera kunozwa. Kugira ibitekerezo bifunguye kandi by'ukuri bituma habaho gukura ndetse no gukomeza itumanaho ryanyu rinoze, ubundi bukarushaho kumererwa neza mu mubano wanyu muganira kandi byimbitse. Nimungana ku musozi. Itumanaho rikomeye kandi rikora neza ni inzira ihoraho cyane isaba kwiyemeza ndetse no gukorera hamwe hagati y'abakundana bombi. Gushyira mu bikorwa rero izi ngamba, abakundana bashobora kurema imibanire myiza ikungahaye ku itumanaho, bikarushaho gukomeza ubusabane bwabo, kubaka icyizere ndetse no kubungabunga umubano mwiza kandi ushimishije. Wibuke ko ubuhanga bwo gutumanaho ari urugendo, kandi kwemereza ingamba bishobora gufungura inzira y'umubano urushijeho gukomera ndetse no gufatanya byimbitse. Ngayo guko rero, iki ni ikiganiro Ruganze, ikiganiro tuganira byinshi ku mibanire n'urukundo. Niba wadukunze kura like, kura subscribe niba utarayikora kugira ngo tujye tubana, hanyuma dusangize abandi kugira ngo nabo babimenye. Ushobora kutwandikira muri comment ikibazo, inyunganizi cyangwa se igitekerezo. Ushobora kandi kutuvugisha haba kuri WhatsApp cyangwa kuduhamagara igihe icyo ari cyo cyose ukeneye kuvugana n'inzobere mu mibanire cyangwa se ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, kuko nabyo turabikora tukabahuza n'inzobere. Ubundi bibazo byanyu cyangwa se ikibazo icyo ari cyo cyose ushobora kuba ufite kigashakirwa umuti. Njye wakusanyirije ibi ngibi kandi wabibagezagaho ndi Muhire Psychologist, naho utamukindi ikiganiro. Ciao.